Oh yes, nanone uhawe ikaze angaha ku Nashyo TV show. Birumvikana niba waramaze gukora subscribe, wamaze kuba umwe mu bafatanyabikorwa bacu, ndetse rwose wamaze gushyira itafari ryawe angaha. Ibyo rero rwose nanjye nagusezeranyije ko utazigira umburana, ndetse amakuru meza kandi yizewe kandi abari gucicikana hano yijya mu binyamakuru. Ayo makuru rero nta yandi, nuko n'ubundi ngiye kukubwira ingingo ebyiri, ndetse rwose arimo ingingo ya mbere nuko rwose ubu ngubu angaha igoma ya 23 yamaze kwagera kandi vuba vuba. Ingingo ya kabiri rwose nuko igisirikare cy'u Rwanda ubu ngubu gisanga kiteguye n'ubundi kuba cyahangana na nanoze na FARDC, kubera ko byamaze gufatwa ndetse bigafatirwa n'umwanzuro. Ubu ngubu rero nakubwira ko anga igoma ya 23 rwose imaze kwagera nona amakuru mashya kandi yizewe, ubwo n'ubundi ko ya 23 rwose imaze gutwika ahantu hamwe na hamwe, harimo urusengero n'ubundi bwavuze ko n'ubundi bwari gusengeramo abakongomani kuri uyu munsi, ndetse akaba yibanzemo ndetse n'abanyarwanda. Ibyo n'ubundi bahora bashinza u Rwanda ko n'ubundi rushobora kuba rufasha ya 23. Ubu ngubu noneho bisanga ibiri kuva kubera ko ya 23 n'ubundi ahantu yatwitse, ari kuvuga ko rwose harimo n'abanyarwanda ndetse n'abakongomani bose bari kwasengera n'abantu bavuga ikinyarwanda. Ibyo rero n'ubundi anga igomano nyuma yo kuri ya 23 imaze gutangaza ko rwose nta kabuza ishobora kuhagera muri iyi minsi, kubera ko n'ubundi ntabwo ishaka ko ayo matora aba mu gihe baba batarakora aya masezerano n'ubundi. Ubwo rero n'ubundi Perezida Paul Kagame ndetse rwose nawe yakomeje gutangaza ko ibintu n'ubundi bakomeza gushinja u Rwanda, ibyo bintu rwose bitari byo bagomba kubyikura mu mutwe, ahubwo nk'ibihugu byombi ndetse by'ibituranyi bakareba uburyo kibafatanya ndetse bakarwanya umwanzi umwe n'ubundi, ariwo n'ubundi ukomeza kugenda ashyira urwango mu bihugu byombi. Kuri ubu ngubu rero nakubwira ko ya 23 imaze kugera ahangaha igoma n'ubundi ko iyo idashaka ko ano matora aba mu gihe baba batarumvikana, ndetse amasezerano yaba atarakora hagati yagatiye ya 23 ndetse n'igisirikare cya Congo, kuko n'ubundi cyamaze kwitabaza ibindi bisirikare bigiye bitandukanye ndetse bikananirwa, harimo EAC ndetse na MONUSCO ndetse rwose na FARDC. Ibisirikare bitatu byose bikaba byaraje kunanirwa, ndetse yongeyeho na Wazalendo. Wazalendo rero namwe murayizi, ni umutwe ubivugwa ko amasasu atajya awegera, ndetse ko amasasu mu gihe akibarasa rwose ko amasasu atajya bafata. Kuri ubu ngubu rero anga M23 itwitse anga igoma na hantu n'ubundi hari urusengero, ariko n'ubundi hegereye petroli, niyo mpamvu ubona inkongi y'umuriro inganye gutyo. Naho ngaho rwose n'ubundi ahangaha igoma hafi hijya ikibuga cy'indege gatoya, niyo mpamvu igisirikare cya Congo giza kigira ubwoba n'ubundi kigata gitangaza ibintu ko n'ubundi gikeneye amasezerano hagati ya 23 ndetse na n'igihugu rwose cya Congo, kugira ngo n'ubundi barebe ko ano matora yakora, kubera ko n'ubundi bivugwa ko mu gihe 23 iramutse ifashe ikibuga cy'indege kiranga gerereye ahangaha igoma, ibyo byose n'ubundi byabirangiye ko 23 byabisa nkaho ifashe igihugu, kubera ko n'ubundi nta bufasha cyangwa se ubutabazi bwaza ahangaha igoma, kubera ko hose yaba ihafashe, kubera ko n'ubutabazi bwose bushobora kuza bushobora guca ahangaha ku kibuga cy'indege, kubera ko n'ubundi imihanda yose iza ahangaha igoma 23 cyamaze kuyiga ruriza. Kandi mu gihe n'ubundi bafite iki kibuga cy'indege, nibirumvikana ubwabo igisirikare cyabo ntago baharasa, kubera ko n'ubundi babazi ko bashobora kwakenera isani sa 23 rwose yatangaje ko mu gihe bateme amasezerano hagati y'ibihugu byombi n'ubundi hagati ya 23 n'ubundi 23 ubu byamaze kubarwa nkaho ari nk'igihugu, kubera ko ukuntu yabajujubije cyane ko n'ubundi abasirikare benshi bina bakomeye bagenda bayifashe kugira ngo n'ubundi ikomeze kugera ku nzozi zayo, ko byamaze kwemezwa ko rwose idafite imbaraga zingana kuri ayo yonyine, ko n'ubundi Sultani Makenga ndetse na William abari abajenerali bombi rwose bayoboye neza ya 23. Ibyo rero bikomeza kugenda bitera igisirikare cya Congo ubwoba, kumva ko n'ubundi M23 n'ubundi kohereza abasirikare ku rugamba n'ubundi bose bakagaruka ari mirambo, ndetse kuri ubu ngubu nakubwira ko imihanda yerekeza angahe igoma rwose ku bitaro ubu ngubu iza rwose yikoreye imodoka zikoreye imirambo y'abasirikare ba Congo, cyane ko n'ubundi iyo bakimara kuguriza amafaranga bagwa nk'umusirikare ugiye kujya ku rugamba, icyo gihe ubuzi neza ko rwose arayo gusezera umuryango wawe kutazigera ugaruka. Ibyo rero n'ubigenda kubigarukaho n'abaturage ko n'ubundi kugira ngo abasirikare bashyirire igihugu bashobora kwemera amasezerano hagati ya 23, ibyo rero Tshisekedi we impamvu yabyanze, abantu benshi bakomeza kuvuga ko n'ubundi ari ukubera inyungu ze, kubera ko ngatakangwa gutorwa cyase bakanga kumutora kubera ko ngo yemeye kunegosia ndetse na 23. Ibyo rero n'ubundi ibyo bintu bikomeza kugenda
bikagenda bigarukwaho n'ibindi bigani n'ibindi binyamakuru bigiye bitandukanye bikagenda n'ubundi bishimangirwa ko n'umundi M23 ifite imbaraga kubera ko nubwo Kisekedi yanze kwumvikana nabo ibyo bintu ariko bizakunda kubera amatora yegereje Kisekedi ro bikavugwa ko n'ubundi mpamvu atemera amasezerano ari uko kugira ngo n'ubundi aya matora asubikwe kugira ngo n'ubundi akomeze ayobore ubu perezida murabizi ko n'ubundi perezida bagiye kumutora inaha muri Kongo gusa abantu bacu bakomeje kugenda bavuga ati ntabwo perezida Kisekedi ashobora gutorwa kubera imiyoborere rwose iri muri Kongo itashimishije abakongomani ngo nubwo Kisekedi akunzwe gusa ngo harundi mugabo urukiyamamaza rwose ukunzwe kumurusha ariwe n'ubundi ushobora kujya ku buyobozi kuri ubu ngubu rero nakubwira ko nubwo M23 imaze gutwika ahangaha igoma rwose ni ibintu bibi cyane kubera ko rwose ahantu hayabikwa peteroli ndetse hamaze gushya kuri ubu ngubu imodoka ziri kuzimya n'umugoro mubi cyane birumvikana ku mukongomani cyane cyane no ku banyarwanda ariko n'ubundi aho hantu hahiye haje guhiramo n'abanyarwanda kuri ubu ngubu rero ngongera nkakubwira ko kuri ubu ngubu igisirikare cy'u Rwanda gisa nk'icyiteguye n'uningi ngo yakabiri n'ubu tujye kugerekaho kubera ko n'ubundi bwana Kisekedi n'undi yaramaze gutangaza ko rwose nta gushidikanya ashobora gutera u Rwanda kugira ngo n'ubundi imirwano yeruye ibe cyane ko n'ubundi hari n'abaturage bamwe na bamwe bagenda babisaba kugira ngo n'ubundi barebe ko imirwano yahagarara ngo nuko bashobora kurwana hagati y'ibihugu byombi ngo ubundi abatsinze bakaza kurekera gusa ibyo siko abantu benshi bagenda babyumva cyane cyane nk'amahanga murabizi muri Israel ibintu biri kwabera inzu ubungubu rwose habaye amatongo kubera ko wagira ngo nta nyubako yigeze ihagera kubera iri ibisasu ukuntu byahagize nanga kubwira ko rero kuri ubu ngubu natwe ibyo atari byo twifuza ubwo twifuza umubano mwiza hagati y'ibihugu byomenetse hagati ya Kongo ndetse n'u Rwanda kugira ngo nitureko amahoro yasaba kugira ngo n'ubundi tureko n'amatora y'ina muri Kongo yagenda neza nuko ashobora kuba ubwumvikane bwa 23 ndetse rwose n'igisirikare cya Kongo cyo FARDC byo rero bikazaba bisabwa ko n'ubundi kumvikana kwabo gose bicara bakaganira kugira ngo nubundi ibi bintu bize gukemuka. Sira cy'u Rwanda cyo cyamaze gutangaza ko kiteguye ahangaye rubavu mu gihe umwanzi akibatera rwose nakuzwe haza mwabonye ko n'indege zagiye zizangaha igoma bagiye bazisubizaho ndetse mu buryo butari bwiza cyane kubera ko zasubira gahe zarashwe kandi zangiritse bikomeye cyane. Ibyo rero u Rwanda na rwo rugatangaza ko rwose kuri ubu ngubu rwamaze kwitegura kugira ngo nuturebe ko rwarwana na M ndetse na FARDC kugira ngo nubundi mu gihe yaba iteje akaduruva mu gihugu cy'u Rwanda itazigera bigendekera neza cyane ko ngizasubizwayo mbiri kugira ngo n'ubundi itagira ibyo yangiza angaha mu karere ka Rubavu cyane ko n'ubundi ari wakunda gusangwa izi ntambara rwose ndagusaba gukora subscribe anga mwaka na Show TV Show kugira ngo nuge uhwema gukurikirana ibiganiro bicanga kandi amakuru meza aba yizewe kugira ngo n'ubundi mu gihe tugikora ikiganiro ujye ukibonera mu bandi ndetse rwose nawe ube mu bantu rwose abona amakuru meza kandi yizewe ibyo rwose ndakubwira ko mu gihe wamaze kubikora bamaze kuba umwe mu bantu bahanga bamaze gushyira itafara kuri ubu ngubu nakubwira ko inkingo z'amakuru rwose arangwa n'ubundi zigarukiye rwose ngutse ko rwose nagira andi makuru azari kuvuga kuri iki gisasu giturikije anga igoma ndetse kirashwe na 23 n'undi ko bamaze gutangazwa ko yamaze kugera anga birumvikana hari gisani sawa kumva ngo baracakiranye bararwanye bareruye ugasanga n'ubundi 23 itsindi angaha igoma cyase n'ubundi bikarangira itazongera kuvugwa kubera ko ni gisekare cya Kongo nacyo nubwo gifite ubwoba cyamaze kwitegura ko n'ubundi gupfa ari ugupfa ibyo n'ubundi rwose bikaza gutangazwa ndetse n'abayobozi bagiye batandukanye ko n'ubundi nabyo bamaze kwitegura kurwana na M23 ndetse bakayitsemba burundu ibyo rero ni ibintu byaje gutangazwa n'igisirikare cya Kongo ariko kuri ubu ngubu nakubwira ko nago birerura ngo bivuge ngo bagiye kurwana n'ubundi nibivuga ngo bagiye kurwana hazacuwambaye kukubwiza ukuri nta kintu byantwara ibyo rero nta kindi usabwa no gukora subscribe anga kuna Show TV Show kugira ngo tujye tubana mu bindi biganiro bigiye bitandukanye rwose wamaze gukora icyo gikorwa nakundi wamaze kuba umwe mu bantu bateta faranga wakoze cyane kunega mate bye bye.